ni mu myaka ya kera giye bwize yarafite ababyeyi be bamwibaruka ari umwana umwe rukumbi mu muryango w'iwabo yarakuza abamukuru ndetse avamo umukobwa w'icyuki ku buryo bwose abantu bari batuye muri ako gakaritsiye k'iwabo bose bishimiraga uno mukobwa bakanezezwa n'uburanga yari afite izina ni ryo muntu rero uwo mukobwa bwiza ari mwiza koko ubundi nyina umunsi umwe ahita amutuma kwa nyirakuru amushyira agafu uturayi n'utujumba byo kurya uwo mukobwa yahise afata urugendo ubundi atangira kugenda agenda imisozi n'ibibaya kuko nyogokuru we yari atuye hakurya y'ishyamba gusa hano umukobwa mu kugenda agiye kwa nyogokuru amushyira agafu n'uturayi n'utujumba byo kurya bya bindi birirwa batubwira ati tujye twicunga igihe turi kugenda kuko nta wamenya ikiri iruhande rwacu uyu mukobwa we yari yagenderewe iruhande rwe hari ikirura kiri kumucunga kigenda kimwihisha inyuma ubundi kikajya kivuga ati uyu mukobwa ko ari mwiza icyo kirura kiga umugambi wo kwegeraho uno mukobwa ubundi gitangira kumwigiraho umwana mwiza gitangira kumubaza akazina ke n'ahantu agiye nahaturutse icyakoze uwo mukobwa ntabwo yakibereye umwana mubi nawe yatangiye kukibwira amabanga ye yose atangira kukibwira iyo avuye n'iyo agiye n'icyo agiye gukorayo naho kino kirura kikimara kumenya gahunda y'uno mukobwa ye yose agiye gusura nyogokuru we kandi akaba amushyiye agafu turaye n'utujumba byo kurya cyahise kigira igitekerezo cy'umugambi mubisha ubundi gihita gica mu nzira za panya ubundi kiriruka cyane kiriruka kugira gitange wa mukobwa kwa wa mukecuru ubundi kino kirura kigeze kuri wa mukecuru kirahonda ubundi kikajya gikomanga ati muraho neza ati muraho ati ni njyewe wa mukobwa mwiza narinje kugusura mpuzaniye agafu turaye n'utujumba byo kurya uwo mukecuru bitewe n'agatege gakeya yari ari kumva ananiwe cyane ko yari yagize n'uwo mukobwa umusuye ibintu byo gutekereza ngo ni igisimba byo ntago yari ari kubyikoza ubundi ahita abwira icyo gisimba atinjira ni karibu arakinguye ntugire ikibazo icyo gisimba cyarinjiye kigeze mu nzu gisangamo wa mukecuru gihita kimumira bunguri ubundi kireba ahantu kiba kiryamye mu gitanda bidatinze na wa mukobwa nawe yaraje ubundi ageze kwa nyirakuru arasuhuza cyane pe arasuhuza ntihagira n'umuntu n'umwe umwikiriza akomeje kubona nta muntu umwikirije cyane ko n'umuryango wari ukinguye ubundi yinjiramo indani mu kugeramo indani asangamo cya gisimba ubundi gihita kimumira nawe kimumira bunguri cyane ko kino gisimba bose cyari gishaka kubarya icyo gisimba kirangije kubarya ubundi gihita gisinziriranaho ngaho ubundi kiriryamira kiragonaye gusa icyo kino gisimba kitari kizi nuko hafi aho ngaho kuri urwo rugo hari guca umuhigi wari umaze igihe ahiga kino gisimba yarakibuze gusa yaje kuhahita rwose yumva ikintu kiri kugona asigaza bunyombe yinjira mu nzu mu kugera mu nzu asanga ni cya gisimba yari amaze igihe kirekire ahiga ubundi yarakishe ahita akuramo wa mukecuru cyari kimaze kujya ndetse na wa mukobwa mwiza ubundi bose arabatabara singe wahera hahera umugani wa bwiza n'ikirura nanone bakomeza batubwira ati nyabuneka mbere yuko uvuga ikintu ujye ubanza ukarage ururimi rwawe inshuro eshatu ubundi utekereze ku bintu ugiye kuvuga niba bitari buze kukwangiza cyangwa byangize n'abandi kubera ko uriya mukobwa iyo atabyize ukuri kiriya gisimba akibwira iyo agiye ndetse akibwire n'ibyo ashyiye uriya mukecuru ntabwo byari kubaviramo kuribwa na kiriya gisimba ntabwo bibaho mbibutsa gukora subscribe like share and comment kuri iyi channel ubundi dukomeze kubana.